Chérie, how are you? I'm fine. Meze neza. Mana. Urasa neza. Iminsi mikuru imeze ute se? Neza tugiye. Tusohoka neza. Njyana kuri convention. Convention? Okay. It's okay. Mfite akantu hano nakutegura. Yora bro. Sawa mwana. Meze neza se. Nakubona. Sha nawe ndabona umeze neza mwana. Ah, nice, sha. Sha nawe narimo ngana za ntuza za Rwamara. Eh. Ndebe cyana gitoya ngo ndebe ko nakimenagura, ahubwo ndabona bimeze nabi. Ase bro, umenagura ibyana wajya umena amaguru amacupa. Wahora niki? Eh. Ahubwo jewe aka kayi tuvugana ubu ngubu. Aha. Nari mfite gahunda yo kujya mu gihe cy'iminsi mikuru. Icyana nkakijyana mu gihe cya muntu uza mu marangi nkagisohokana. Siko wasaze wowe. Gute se? Mwese mu marangi ugiye kumusigisha amarangi? Ni umuyede se cyangwa umufundi? Eh? Hajya uranyibukisha. Eh. Rogi. Rogi? Eh. Ni itonde, ni umukunzi wawe cyangwa ni inda ugiye kugura? Oya. Ese wamujyana mu marangi? Mu mara kwari numva abasohokana. No. Igihe tugezemo hamwe muba mugomba kwiha agaciro. Fata chéri wawe, mwicara ahantu hagaragara, murangiza muganire, umuhe icyo ashaka. Ibi ni ibiki Banyarwanda? Reka nkubwire. Yego mbwira ndakumva. Ndabizi neza ko ndusha ubwiza. Inka ya mukara noneho rero. Genda mwiza ndipedesa wa muginga we. Fo. Man. Kandi mbona ufite ikiroso cya danger wa kintu. Ahubwo Iyi ni suna bro. Ahubwo ndangira umukunzi wa nyawe wa wundi nari mfite. Yarankwebye ari umujama wamujyanye. Ubwo uravuga Nyiramana wo kwa Manuel. Kagira inkuru niwe. Ariko ubundi wakundaga n'umuntu ujya kuragira inka. Siko wasaze wowe. Njye mfite ikibebe rero wakinga. Ariko ni umwana w'umupasiteri. Uremera gukizwa mugakundana cyangwa ntabwo ubyemera? Ariko gifite za ntuza za utunda nyasha. Kandi nyashi ni ibiki ko njya numva ngo nyashi, ngo nyashi na nyashi. Nya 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 nya. Yes. Bya bindi bya Ciao. Yeah. Urumva? Ah, itonde genda gakeya. Ni mwiza pe. Ariko condition ni eshatu. Condition ni eshatu. Icya mbere, ugomba kuba ukijijwe. Icya kabiri, ugomba kuba utari ikirara. Icya gatatu, akunda gusohoka. None muri iyi minsi mikuru, mama yake na mama, ni ukumusohokana ahantu heza hasobanutse, Hatuje. hatuje neza cyane. Ikibazo ni umusohokana se akabara abajama nanone bagahita bamuntwara. Bizagenda bite? Ntaho rero mwese ntabwo uziyaminiye, ntabwo ufite se. Asuma naba nambara silipa uwo mukobwa nkazamubasha. Iminsi mikuru urumva ushaka kumuteganyiriza iki? Ewana inkoko ya danger. Ahubwo nindeba n'abazamuntwara. Aha ibyo ntabwo bindeba, wowe ugomba kumuha keya, ariko aragukunda bya fo. Ewana bya danger afite uruntu rwa nyashi. Aho ngaho ni sawa rero kintu. Aho ni sawa rwose. We. Man ko mbona se chéri unciye inyuma koko? Uvuze? Twe turaziranye man. Ntabwo ari kubyumva. Ubyumva? Umukunzi wanjye murazi bimeze bite? Ni sawa man. None ukumbwira ngo iki? None se kuki uri kunca inyuma man? Ntiguca inyuma. Utanca inyuma se. None se ntiguca inyuma ariko wabaye iki? Sha man ni iki gikweta arimo kukurata hose? Mbasa bro. Wowe se uragifite? Niba mukunzi wawe. Se ntabwo uri Meze neza. Yego. Salama bro. None se ko numva mutongana neza gute? Sha wahura ni iki dore uyu mujama ngo yantwaye umugore wanjye man. Byagenze gute se? Muraziranye? Uyu nguyu ndamuzi. Muziranye? Uyu nguyu ndamuzi rwose. Ahubwo se undi? Ah, uretse gatoya, uretse gatoya. Reka nkumbaze wowe. Ari uyu n'uyu nguyu. Uvugisha ukuri? Nta kibazo. Ndumva muri usa nk'abaserera. Ninde chéri wawe ubundi? Chéri wanjye ni uyu. Chéri wawe? Ni uyu nguyu. None se uyu yaguhaye iki? Uyu yaguhaye iki? Iki uyu yakwimye? Uyu nguyu afite ibiceri. Uyu nguyu nta n'ijana afite. Yawe. Man, reba hano. Ariko iki kintu urakibona ariko? Allah akbar. Urakibona? Ikintu cyitangwa iki? Iyi ni dinama. Dinama. Eh. Dinama. Reka turebe. Dinama. Ngo babyita Nose ntabwo uri kwibona se? Ko munanditseho King se? King? Eh. King? Yeah. Man, King wagabanyije Dinama. kwibaraguza, man. Dore iyi ngiyi ni dinama. None urarebye uno musista. Ahubwo reka kunsebya, ureke kugaragaza ko nanywaga ibyo bintu. Ibyo ni ibiki uri kuza uri kunyereka? Ahubwo reka nkwereke. Ushaka wanayisoma. Oya, uretse, baby, baby. Uretse gato. Ushaka wayisomaho, man. Urifuza iki? Eh? Urifuza iki? Ndifuza iki? Ndashaka icyango cyanjye, inyashyi zanjye ziza hano. Nta bindi. Gira hirya. Gira hirya. Man, uranjyana he, mwana? Uretse gatoya. Uranjyana he? Sorry bro, wenda wimusunike, reka mbagire inama, sibyo? Reka mbaye ndebe iki kintu, iki. Dinama. Sisi, ikintu wigeze ukinywaho? Reka nubwo nyizi icyo kintu. Reka mbabwire rero, ntabwo mbazi duhuye gutya, ariko ibi bintu birimo birica urubyiruko. Yego, haba ari umukobwa wabinyweyeho. Bibwire uri kubinywa. Njye Oya, ntabwo ndababwira njya mu mwese ibyo kuko bintu. ambwiye ko mwasangiye. Nasangiye ibi bintu nawe? Ambwiye ko mwasangiye. Eh, Ibi bintu birica urubyiruko. Twarabisangiye. Tutabisangira, man. Umva bro. Eh? Twebwe turimo turigendera. Ah, buretse gatoya, buretse gatoya. Ah, buretse nawe. Buretse. Yewe we. Si tubasanze aha ngaha? Nahamagara nanjye chéri wanjye njya Nyine mujye. si tubasanze aha ngaha? Sorry bro. Itonde. Urabyemera cyangwa Itonde. Ndabyemeye bro. Okay. Ndabyemeye. Urabyemera ko tubasanze aha ngaha? Yego. Urabyemera, ntabwo ubyemera? Ndabyemera. None nyuma yuko tubasanze aha ngaha, si muduhagaze tugahagarara? None nyuma ko duhagaze, urifuza iki? Nicyo twebwe dushaka. Igihe cyo nifuza nuko mbona umugore wanjye. Nta bindi. Umugore wawe? Eh, nkamujyana, nkamusohokana, nkamujyana mu marange, tugahekenya icyo bita ipirawu. Mu marangi. Ntacyo undusha, man. Eh? Eh, Baby, mumbwire, nta kibazo. Ngo nguki? Ngo ukanjyanayo? Mu marange. We, Se nta soni ufite? Ariko se man, warebye iyi dinama ariko? Warebye iyi dinama? Ntabwo uri kuyibona? Mbese wowe icyo ushaka, Reba. Man, icyo ushaka ni ukubona umugore wawe, waheze ukamusomesha kuri ibi byuma byawe mbona numva wumvi ngo ni iki, ngo ni diyama, ngo Eh, ibiki, diyama. ukamusohoka no mu marangi. Four. Ibyo ngibyo urumva Wallahi, ari byo bintu bihagije cyangwa se? Ako nawe rwose ndabona uri kurata utuntu tw'utumeta n'iki n'iki, nitwo twamukuru. Yewe, wowe. Reba iyo nkweto. Hehe. Ntabwo njye niyo nambaye cogo, ntabwo uri kuyireba. Ariko Reba. bro, afite amafaranga wangu, afite amafaranga. Amafaranga wakina. Afite amafaranga angahe? Ariko kunywa bino Afite bintu. amafaranga angahe? Ibi ni ibiceri. Nanamuguriza bro. Wamuguriza nyine. Nanamuguriza njyewe. Nanjye ntabwo nshaka kuwuguriza, nshaka kuyafite. Njyewe nanamuguha amafaranga ariko Uyafite, namuha amafaranga ariko, man, wihemukira umuntu wawe. Utajya Kuri Noheli afite gahunda yo kuba yagusohokana, akakujyana Gisenyi, akakujyana hakurya iriya. Ntabwo ari mu marangi gusa. Man, wamwiyorera. Ikibazo gihari ni kimwe. Bro. Ikibazo gihari ni Ukeneye iki? Ukeneye iki? Uyu ni uw'umunwa gusa. Ni wo munwa gusa. Wowe uri Aravuga umunwa. gusa. Ni ukuvuga. Afite icyo kunywa ngo ni umunwa gusa. Uyu nguyu yambaye ibitambaro wagira ni umugore gusa. Urambwira ko yambaye ibitambaro ni umugore? Niho ubera umuturage. Okay. Niho ubera Okay, umuturage. mbwira kote yawe ngushyire amafaranga basi, byibura usubirane n'umukunzi wawe. Iki, njye ndayafite, Uretse gato, uretse gato. Afite menshi kukurusha. Uretse gato, uretse gato, uretse gato, uretse gato. Mana we. Akohereza iki? Akohereza iki? Ah, ntabwo mvuze nkohereze. Ambwire Akohereza iki? kote, nambwire kote mushyire Umwohereza amafaranga. iki? Amafaranga. Si baby, uyu muntu Ntabwo yakohereza amafaranga nayagusabye. koko? Eh? Ese ndwama angahe? Oye, nagufasha. Ukeneye Ubwo angahe? umeze kimwe. Njye nagufasha. Ubwo umeze Njye nagufasha bro. Njye nagufasha. Man, icyaga. Man, wiseka, wiseka. Kintu nubwo nciye inyuma. Wiseka wa. Mwamuretse, mwamuretse, mwamuretse. Wiseka. Mwarengereye, mwarengereye. Gute se? Mwarengereye. So, Gute se? icyo washakaga twacyumvisha, ushaka umugore wawe. Ndashaka umugore wanjye. Ushaka umugore kandi Wakumaze iki? Ese reka mubaze, reka mubaze, reka Uko gira ki? Buretse Wakumaze mubaze, buretse mubaze Eh, nawe. mubaze, mubaze. Baby, urabizi ndagukunda, sibyo? Okay, mbwira. Ese uyu muntu koko birakwiye ko musubirana cyangwa? Reka, reka, umuntu udafite ibiceri ntacyo twavugana. Ntacyo twavugana. Hanyuma iyo cogo nambaye. Umuntu utazasohoka akajya Mu kungura inkoko. bigori, mu bigori. Ariko bro, Ahubwo. uretse gatoya, reka mbakize. Reka nkubwire. Reka mbakize bro. N'ujya undeba. Reka mbakize nk'umuvandimwe. Ujya ubona nk'umuntu Oya, utazi. sister, sinkuzi na nkunzi. Reka mbakize. Njye icyo ndeba cyo, ushobora kuba uri mukuri. Sibyo? Kose. Ushobora kuba uri mukuri. Reka mbanze ndebe neza. Mfasha buretse si uko bareba, buretse. Ah, ni Si uko ibishyimbo, bareba, ni oya. ibishyimbo byanjye Si uko bareba, yewe. narinze, narimo ndeba ko ibishyimbo byanjye byeze. Yego rata. Wabibonye ariko? Wabibonye? Si ibishyimbo. Reba icyango cyo gihagaze hano. Ese, ibyo bishyimbo byari biri hano rero. Ntabwo uri Ibishyimbo kwibona. biri hano. Umva nkubwire rero. Eh. Wa musore we. Wanyemerera nimba wumva bamugutwaye, ntushakire uwo wasohokana. Mu minsi mikuru. Mbese yashaka guhasohokana. Tekereza neza. Oh my God. Sha, ntago namureka, ntago namureka. Sawa rero. Ntago namureka umugore wanjye. Wasohokana umuntu ntabikiri. Ibishwa ndabifite wa kintu. Urabifite ukaba uri kunywa bino binagazi. Ibinagazi. Kingira agaswiki. Itonde, itonde. Hajya hari abasohokana nangahe? Eh? Hari uva gusa musohokana nangahe? Ku marange. Eh. Ku marange. Eh. Asemasi. Byarenze 100,000 wa kintu. 100? Eh. Ibiki? 100,000. 100? 100. Akira, akira, akira. 100. Akira. Nimba ikarita nayibagiwe, njya sinjya ngendera amafaranga mu ntoki, byaraciwe. Akira. Genda kuri Equity ukure amafaranga. Yewe. Wabibonye? Uzabaho gutyo bakuguriza kugeza ryari? Ugende baguhe Ariko amafaranga. nzishyura. Uzishyura. Nzishyura. Kontara ndayifite. Urayifite? Mfite ibyo nzatanga. Reba ibyo bishyimbo mfite aho ngaho. Reka Ntabwo uri nkubaze, kubireba. reka nkubaze. Ehe. Tukiri kumwe. Eh. Niba ko bakugurije ibiceri. Baza kubikwishyuza bavuze ngo iki? Ntibakumenye umutwe. Bamena umutwe. Ntibakumenye umutwe. Ariko sha, urabona kasa mutwe barakamenya umutwe. Urongeye. Reba, reba. Ati bazayimena. Reba iyo nyogosho bampagazemo. Ase bro. Ariko ntacyo Reba. nemera nabi. Ntabwo tukiri kumwe nashaka baza. Reba. Ibyo uvuga urabizi. Reba bakugurije 1000. Bro, reka mbacike wa. Buretse. Reka mbacike nigendere. Oya, buretse, buretse, buretse. Buretse gabanyamagambo. Bakugurije. Gabanyamagambo. Ngiye guhana sheri wanjye. Sheri wawe. Bro, buretse twabasanganye bawitonde. Njye mfite sheri. Twabasanganye. Itonde. Uramusanga aracyari kare. Amasaha arimo arancika. Natwe mwaduhagaritse aha ngaha hari aho twigiriye. Saa 12 kandi nta mukobwa wemerewe kuva mu rugo saa Twabubashye 12. turahagarara. Uzi gahunda igezweho. Witonde. Oya, ziba. Itonde. Ziba nta magambo ufite, wantwaye umugore. Yoyo Nadia, umeze Meze neza. None se uvuye? Sha, nari mvuye hariya kuri 40. Ukora iki se? Mvuye gutembera. Yego. Ntakumeze neza. Sha, meze neza nta kibazo. Ko uragira ngo urahangayitse se bimeze bite? Oya, njye nta kibazo. Aho se wawe? Mvange sheri wanjye. Sha, Ubwo mbaza ngo gute se nyine? ari hera. Umva. Naragiye mpura n'umuhungu w'ibogari shumi. Afite inoti. Yego. Zirenze zimeze gutya. Kane. Ahubwo se wowe wamushyira wawe ufite wamushyira wawe muracyari kumwe? Sha, turacyari kumwe ariko nyine. Nta kintu yibereyeho, nta kintu. Mfite umuhungu. Sheri, how are you? I'm fine. Meze neza. Mana. Urasa neza. Iminsi mikuru imeze ute se? Meze neza tugiye kumwe. Tusohoka neza. Njyana kuri convention. Convention. Okay. It's okay. Mfite akantu hano nakuteguriye. Sheri.